Nongeye kubasuhuza aho muri mu bice bitandukanye, amahoro y'Imana abane na buri wese. Dukomeza tuganira uyu munsi. Uyu munsi tugiye kuganira ku cyuya gisohoka kidahumura neza na gato, umwuka uturuka mu kwaha utari mwiza. Tugiye kuganira n'iki wakoresha kiri natirere kugira ngo ubashe kwirinda uwo muhumuro utameze neza. Kuko uzi ko burya iyo ufite umuhumuro wo mu kwaha usohoka, mbese murazi cy'uyu buryo kinuka bije nabo muri kumwe bikaje, na hariho n'abicara wakwicara nk'ahantu ukumva kubera cya cyuya cyabaye cyinshi ukumva cyatamye ahantu hose, ukaba usanga wenda abo bantu atari uko yabuze ino mihumuro yagenewe gusigwa mu maha, ahubwo ari umuntu uri sensitive cyane kuri iriya mihumuro adashobora kuyikoresha. Ubwo rero nibo bantu tugiye kuganiraho uburyo bashobora gukoresha butari sensitive ku mibiri yabo, ndetse tunaganire no ku bandi batabasha kubona iyi mihumuro yagenewe kusigwa mu maha kugira ngo babashe kwirinda icyuya kinuka nabi. Ubwo rero abo bantu uko ari babiri, kuri sensitive kuri ino mihumuro yagenewe gusigwa mu kwaha ubasha kuyibona, akaba yari yarabuze umuti wo kwirinda icyuya gisohoka kinuka nabi, no ku muntu utabasha kubona iriya mihumuro yabugenewe akaba agira icyuya akaba yari yarabuze umuti, abo bantu nibo nzaniye umuti kugira ngo mbabwire uburyo bakora kugira ngo bajye birinda uwo muhumuro utameze neza wo mu kwaha. Ubwo buryo rero nta bundi ni indimu. Indimu nagiye nyigarukaho mu biganiro byanjye byinshi byinshi kubera ko ni umuti w'ibintu byinshi. Ubwo rero nimba uri sensitive ku mihumuro kaburi wa muntu utabasha kubona ino mihumuro yagenewe gusigwa mu maha, koresha indimu. Fata umutobe indimu uyikamure, fate wenda agapamba cyangwa agatambaro ukozemo hanyuma usige mu kwaha kwawe, uzirirwa umeze neza umunsi wose. Cyangwa ufate indimu uyikatemo kabiri, nurangiza ufate igipande kimwe ufate usige munsi yo mu kwaha. Mbese ube umuti wawe w'igihe cyose, hehe no kongera kugira umuhumuro mubi wo munsi wo mu kwaha, bizaba birangiye. Ubwo rero nababwira iki abari bafite icyo kibazo, ubwo mukoresha ubwo buryo. Indimu iboneka ahantu hose, nta muntu wabura indimu. Niyo mpamvu nashatse kugira ngo dufashe n'abatabasha kubona ino mihumuro yagenewe gusigwa mu kwaha, nabo babashe kubona uburyo buri natirere kandi bashobora kubona hariho hose kugira ngo nabo bivure icyo kibazo. Muzi ku cyuya kinuka kirajenana cyane, iyo wicaye mu bantu ntabwo uri comfortable, ushobora kuba wowe utabubyumva, ariko abandi iyo babyumva hariho igihe uba uri kubajena, ntabwo baba bari comfortable yo kwicarana nawe igihe cyose ufite icyuya kinuka. Nimba rero wari ufite icyo kibazo ukaba uri sensitive ku mihumuro, ukaba se cyangwa mo kimwe nta bushobozi n'uburyo ukaba utanayizi iyo mihumuro yagenewe gukoreshwa mu kwaha, koresha indimu hanyuma ujye wumva aho uri hose umeze neza, uhumeka neza, kandi wowe no kuje n'abandi. Murakoze rero. Ubwo naho ubutaha ku bantu bageze kuri channel yanjye bwa mbere, please subscribe, like, share and comment, hanyuma mukande no kunzogera kugira ngo mujye mubasha kubona video zanjye mu bantu ba mbere. Murakoze cyane, naho ubutaha, bye bye.